wacu rero muri bijya fraternity umunyamakuru atabarutse turavuga ngo iri ni ijwi ricecetse byagiraga buri kugira polisi wivugi iri ni ijwi ricecetse wagiye ntiyumva nageze ahacecetse yataraga inkuru umunsi we wabaye inkuru nicyo gituma kamera muzibona hano kamera tuzoherezaho inkuru iri Ibiro TV reka mbere kugusoma ijambo rigufi ijambo dusoma mu gitabo cya Yobu icyo 12 umurongo wa 11 havuga ngo iminsi yanjye irashize imigambi umutima wanjye wibwiraga ipfuye ubusa ijambo ryavuzwe n'umugabo wari mu bibazo bikomeye ariko mu bibazo tugira ihishurirwa ko iminsi y'umuntu igishira irashira rero banje kwihanganisha umuryango izina rya midiya fraternity y'u rwanda mukomere umuryango ufasha n'abana kandi n'abanyamakuru dukomeye ubwo dukuvuga habaye urupfu biragora kandi no kubona icyo uvuga umuntu yapfuye mu myaka 40 gusa nabyo biragora ariko nanone twagiye gushyingura umunyamakuru sinjya mbyibagirwa umwe mu bakozi b'imana yarabajije ngo ubundi mwifuzaga ko apfa afite imyaka ingahe icyo kibazo uwo wahabikora hano byamugora kugisubiza kuko uvuze uti nibura afite nka 60 ngo 60 uri hano yamuvuze uvuze uti wenda akagera nka 80 wa 80 yavuga ati burya nuko mu ntekereza ngo akaba tutakiriho biragoye rero iminsi ya Celestin Ntawuyirushamaboko Imana yanditse n'iri yarayikoresha yatwaye inkuru nyinshi twebwe urwego dushinzwe rw'abanyamakuru bigenzura rwanda midiya komishoni ubundi ni n'urwego ruregerwa abanyamakosa bakosheje mu mwuga atabarutse nta kirego cye tugeze twakira nta wamurezi wacu nawe ntawe yaje kuharega suko atakoze inkuru zikomeye wacu rero muri midiya fraternity umunyamakuru atabarutse turavuga ngo iri ni ijwi ricecetse byagiraga buri kugira polisi wivugi iri ni ijwi ricecetse turahombye ariko kandi ndabwa butumira umushumba amaze kuvuga twese buriya twaratumiwe undi mugabo w'umuhanga yaravuze ngo hari ibintu bitatu bihurirana umuntu akagenda iyo ikikwica gihari aranatubwira ngo cyamaze gutsindira isoko ikikwica kizakwica cyarabikiye aratubwira ngo naho uzaguye uhageze bavuga ngo naho ushobora kuba uhora uhari hasigaye icya gatatu gusa cyitwa isaha y'imana ibyo bintu bitatu iyo bihuriranye mu kadomo bya Celestin bura byarahuriranye si ikibazo cy'uko wazita tujya mu kazi ibyo bitatu bihuriranye bageze bavandimwe rero wagiye ntiyumva nageze ahacecetse yataraga inkuru umunsi we wabaye inkuru nicyo gituma kamera muzibona hano kamera tuzoherezaho inkuru iri yataraga inkuru z'abandi uyu ni umunsi wo gutarwaho inkuru mwakoze kuzizana akoze kwigomba izindi nkuru ziri hirya no hino muravuga ngo iyi kuri twebwe nayo ni inkuru kandi ikomeye nigendere aruhuke abigiye yaravuze ngo aho uwo mwana yagiye ujye uzajyayo si uzaga aruhukire mu mahoro natwe tuzagenda ijambo nsorejeho ni irivuga ngo
aho yabigiye Tito arabubwira ngo icyapfuye gusiga ikirego ngo kwari ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatungana. Niba hari bidatungana abasigaye ni ukugira ngo mutunganye ibyo atatunganyije, mushyireho akadomo ubwigenge n'ibindi mwongeraho. Imana ibakumugisha. BTN mukomere na media fraternity at large mukomere. Celeste Ntawuyirushamaboko yakoze muri Radio 1 na TV 1, yabanje gukorera Radio 1 muri 2012 nibwo twamenyanaga. Yagize uruhare runini mu kugira ngo Radio 1 ibe ikiri cy'uyu munsi. Yabaye umushingi muri benshi batangiranye nawe. Noneho tugeze muri TV 1 byo byaragahebuzo kugera 2017 aho yahisemo kuvuga ati reka ngerageze n'ahandi. Kandi mu by'ukuri no muri BTN yari arimo gukora ka kazi natwe yadukoreye. Ni iby'umubabaro mwinshi kuba mpagaze hano imbere mvuga ibigwi bya Celeste ku munsi we wa nyuma. Byakabaye byiza kubivuga umuntu azi ati ndimo kubibwira Celeste kandi arabyumva. Ariko muri iyi si tubamo duhora twirukanka, nta n'umwe umenya ubwo mugenzi we ari bugende. Niyo mpamvu mvuga nti nk'uko Kamiliyoni yaririmbye ati bashima wagiye basima ugenze. Byaba byiza mugenzi wawe ujye umubwira ibyiza bye cyangwa ukamushimira akiriho, kuko ntituzi ibyari tuzava muri iyi si. Celeste aho yabaga hose wari umunezero. Ni umuntu aho yabaga yicaye wamenyaga ko abantu bagiye guseka. Nicyo kintu mwibukaho cyane. Yaradusetaga cyane, yari afite umurava, yagiraga urukundo rudasanzwe. Mu by'ukuri niba hari umurage yasigira abantu asize inyuma, ni ukudushishikariza gukundana, kuko nicyo cyaduteza intambwe muri iyi si. Nkomeje kwihanganisha umuryango na BTN ahavuye. Ndabizi ko mubabaye cyane, mutakaje inkingi, ariko nzi ko Imana izabakomeza, ikomeze mwihangane.